iba yarakoze. Imana yacu ishimwe cyane. Ubwo rero tugeze mu mwanya wo kuganira ijambo ry'Imana, ariko numvise ndi gufashwa n'indirimbo nayo iri bunyinjize mu ijambo. Reka iyo ndirimbo nayo tuyiririmbe. Ni indirimbo ya 33 mu ndirimbo zo gushimisha Imana. Reka ndebe ko nyibona. Indirimbo ya 33 mu ndirimbo zo gushimisha Imana. Yego, reka tuyishake. Nari nayibonye ahantu ariko ndabona ntari kuyibona neza, ariko bagiye kumfasha tuyiririmbe. Ariko iravugamo ngo ndagushimiye Mukiza urukundo wankunze, waranguze ngo mbu wawe nukunyuzure rwose, mbumugende gusa Yesu wuzuye imbaraga z'agakiza kawe mwami kabone kuntembamo. Ndashaka kuririmba igice cya kabiri, igitero cya kabiri. Ngo mbumugende ugeza amazi mu mitima isaraye, ibone kunywa agakiza k'ubutumwa bw'ineza, mbumugende gusa Yesu wuzuye imbaraga z'agakiza kawe mwami kabone kuntembamo. Ikibindi cyawe Yesu nukunyoza untunganye, maze unyuzuza ayo mazi niyo mwuka w'Imana, mbumugende gusa Yesu wuzuye imbaraga z'agakiza kawe mwami kabone kuntembamo. Haleluya, haleluya. Imana yacu ishimwe cyane. Aya ni amagambo Imana yanshyize ku mutima, kuko ndashaka kugira umutima, uwo mutima ubasha kugezaho abandi amazi meza. Hari abantu bakeneye amazi meza. Muri njye ngo mbi ikibindi cyawe Yesu. Haleluya. Ikibindi cy'Imana. Ikibindi cy'Imana, iyo kibindi cy'Imana kibasha kubona amazi, ayo mazi kikayageza ku bantu. Imana yacu ishimwe cyane. Numvise ari amagambo y'imbaraga bene data. Ayo mazi nta yandi, ni umwuka wera. Ku gitero cya 5 bavuga ngo Yesu suka umwuka wera mu mutima wanjye ubu ngubu tuvugana. Suka umwuka wera mu mutima wanjye ubu kugira ngo ngeze amazi yawe mu basaraye. Iyo umuntu yabuze amazi arasarara. Ariko bene data dukeneye kuba abantu Imana yatuma tukajyana amazi mu bantu basaraye. Dukeneye kuba ikibindi cy'Imana, igikoresho cy'Imana. Haleluya. Ikibindi cy'Imana ntabwo bakivangamo ibindi bintu, ni ikibindi cy'Imana nyine. Igikoresha, igishyiramo ibyo yagambiriye gushyiramo kandi bigirira abantu bayo umumaro. Imana yacu ishimwe cyane. Uyu mwanya rero numvise ari umwanya wo kugira ngo twumve umutima Imana ishaka. Numvise ndi kuyoborwa aya magambo, noneho nza kumva ngize iyerekwa ry'aya magambo. Suko nari nayateguye cyane, mumaze kumenyera, sinzayanirwa ndetse nshaka naho ntakirirwa nabivuga. Ni ibintu Imana ishyira ku mutima, najya kumva nkumva ni ibintu bijemo, nkumva ngize iyerekwa, nkavuga nti rero Mana, iyo ushaka ko nanjye nigisha ubanza kunyigisha, niko marambabwira, irabanza ikanyigisha. Ayo mazi niyo ndi ikibindi cy'Imana, nijye ndibashe kubanza kwakira ayo mazi. Ayo mazi rero ntarayakira cyangwa ntaremera kuba ikibindi cy'Imana, n'ubundi naba ntari igikoresho, ntacyo naba ndibuze gukora. Ariko Imana irabanza ikemera ko nanjye mbi ikibindi cy'Imana. Niyo mpamvu nemera guca bugufi nk'abana, Imana mbabarira ibyaha byanjye,
kuko ikibindi cy'Imana kigomba kuba cyogeje kugira ngo ayo mazi abe yera, ayo mazi aba atarimo ibintu by'imyanda, ayo mazi aba atunganye. Ubwo rero nanjye uko Uwiteka ashoboje niko nemera gutumwa. Ubwo rero naje kubona ndi mwiyerekwa, noneho hari mu bicuku by'ijoro ndyamye, ntabwo narinzi ijambo ndi bwigishe, nari navuze ndabyuka kare ntegura ijambo nigishe, ariko nyine Umwuka Wera akora uko ashaka. Noneho ngiye kumva numva umuntu arambwiye ngo nigishe umutima. Noneho mbaza umuntu ese umutima mbaza abantu mu iteraniro n'iki bavuze umutima mwumva iki? Noneho umwe arambwira ngo njyewe numva ibitekerezo. Noneho undi aravuga ngo ibitekerezo, yego ngo nibyo, ngo ni ibitekerezo. Noneho nza kugira inzozi narose mbona umupasiteri w'umusaza wo mu Bufaransa witwa François ari kumbwira ati umutima rero reka nkubwire umutima, ati kikwereka ko ari umutima icyo ari cyo, ati uribuka ijambo rivuga ngo umugore utagira umutima, ati uwo muntu aba ameze nk'ikimungu. Sinzi ukuntu yasobanuye nyine uwo mugore utagira umutima ngo ukuntu ameze. Ubwo rero kugira ngo nsobanurire ko umutima atari wa mutima w'inyama, ni ukuvuga nta muntu ubaho utagira umutima. Niyo biremera ngo umugore utagira umutima, ni uko hari abagira umutima n'abatawugira. Ni ukuvuga rero yuko kugira umutima si bya byo tuvuga ngo umutima ngo uratera, ngo umutima warotse, ngo umutima ntugikora, ngo umutima wahagaze. Oya, ahubwo umutima ni ibikorwa, umutima ni ukuntu umuntu ateye, umutima. Ubwo rongegeza noneho mbashije kumva ayo magambo, noneho ngomeza ntegereje ngo numve icyo biri buze kumbwira. Noneho numva mpawe ijambo ryo muri Zaburi ya 84, ndavuga nti ibyo rero niyo ntego. Ubwo Imana yavuze umutima, reka noneho numva iryo jambo, numva niryo rije mu nzozi. Nkangutse rero ndavuga nti nta mpamvu yo kujya kure cyane, Uwiteka yashatse kunyereka mu nzozi kuko nabyo biremewe. Imana rero ishimwe cyane yuko ijya iduha uburyo bwose ishaka kugira ngo tusangire ijambo ry'Imana. Ubwo rero Imana ishimwe cyane, tugeze mu ijambo ry'Imana ryo muri Zaburi ya 84, niryo ndi bushingireho. Noneho n'andi magambo Imana yagiye ishyira ku mutima cyangwa Umwuka Wera agenda duha ngo tuyasangire. Turasoma ijambo ry'Imana muri Zaburi ya 84 duhereye ku murongo wa 6 tugeze ku wa 7. Ni amagambo twumvise kenshi, bamwe barayaririmba, nanjye nayumvise kenshi cyangwa nabananabwirijeho, ariko uyu munsi reka twumve icyo Umwuka Wera ashaka kutuganiriza kuri aya magambo. Handitse ngo hahirwa umuntu ugufitemo imbaraga, hahirwa abafite mu mitima inzira z'Igisiyoni. Iyo banyuze mu gikombe cyitwa Baka bagihindura ahantu h'amasoko, imvura y'umuhindo icyambika imigisha. Amen. Imana ishimwe cyane. Uyu muntu mwumva umuntu uhirwa, Imana ivuze ni wa muntu ufite mu mutima we habamo inzira. Urumva muri uwo mutima si umutima usanzwe, ni umutima. Uwo muntu uhirwa ntabwo ari umuntu usanzwe kuko ngafite mu Mana imbaraga. Wahirwa umuntu ugufitemo imbaraga. Uwo muntu rero ntabwo aba ari umuntu usanzwe ufite imbaraga mu Mana, ntabwo aba afite imbaraga zisanzwe, si nk'iz'abantu. Nizo zituma umuntu akomera, yaba arwaye ugasanga ari ku murimo akavuga ati ndumva afite ishyaka, yaba afite ibigeragezo ugasanga ntiyaguye. Uwo muntu nyine afite imbaraga abandi bantu badafite. Afite imbaraga zidasanzwe zitari iz'umubiri. Haleluya. Ntabwo ari za mbaraga z'umubiri, ntabwo ari uko aba yarateruye ibyuma, ntabwo aba ari uko aba yariye ibiryo bikomeye bihambaye, ahubwo aba afite imbaraga z'Imana, ari wo Mwuka Wera. Haleluya. Ngo hahirwa umuntu ugufitemo imbaraga. Imana ishimwe cyane ko uwo muntu ahiriwe, arahiriwe. Haleluya. Ndavugana n'umuntu uhiriwe uyu munsi, ufite imbaraga mu Mana, utirata imbaraga ze, utirata ubutwari bwe, utirata ibintu atunze, utirata amaboko ye, utirata umuryango ukomeye, ahubwo wirata imbaraga z'Imana. Haleluya. Uwo nguwo rero ngo niwe ufite umutima, uwo niwe muntu ufite umutima, uwo muntu niwe ufite ibitekerezo biva ku Mana, uwo muntu niwe ufite ibitekerezo yasangiza abandi bari kurira bagahozwa, uwo muntu niwe ufite ibitekerezo bizima wabwira umuntu ikintu kimuhumuriza umutima. Imana yacu ishimwe cyane. Haleluya.
imana yacu nihimbazwe cyane. Hallelujah. Ni ukuri. Noneho uwo muntu rero, uwo muntu ntabwo agenda ubusa. Haleluya. Uwo muntu ahageze birahinduka. Uwo muntu ahageze barira, ntabwo bakomeza kurira, ntabwo agenda ngo arirane nabo, ahubwo uwo muntu ahageze aragenda agasanga barira, ariko akaba afite ijambo ribahumuriza, akababwira ngo hari Imana ifite imbaraga, hari Imana ikora ibitangaza, hari Imana ishyiraho ibintu bitari biriho bikabaho, hari Imana irema, hari Imana izura, hari Imana ikomeza abayo. Imana ishimye cyane. Ni ukuri, iri ni ijambo ry'imbaraga numvise tugomba gukomereramo, tukizera iyi Imana, tukizera gukomera kwayo, tukizera imbaraga zayo, tukizera tudashingiye ku bintu tureba. Ikintu cyica abantu ni ugushingira ku bintu bareba n'amaso. Iby'amaso yacu areba ni bito cyane, ariko iby'Imana itubikiye ni binini kurusha ibyo tureba. Imana iduha imbaraga zo kureba mu buryo bwiza, kureba turebesheje amaso y'ukuri ava ku mutima w'Imana. Abantu bafite rero umutima, Imana irashaka abantu bafite umutima. Bene data, umutima ni ikintu gikomeye. Mu migani baravuga ngo umutima w'umuntu urusha ibintu byose gushukana. Umutima rero ushukana si wo twebwe tugifite. Tugomba kugira umutima udashukana, kuko umutima niba ukigushuka ukakubeshya, uhakanira ubwira uti nakiriye umutima mushya. Niko ijambo ry'Imana rivuga muri Ezekiyeli ngo nzabaha umutima mushya. Nimuze twemere duhabwe umutima mushya, umutima utadushuka, umutima utadusubiza inyuma, umutima utatubwira ngo biracitse turapfuye, umutima utatubwira ngo ntabwo tuzagerayo. Reka twemere umutima utubwira tuzagerayo. Haleluya. Kuko uwo twizeye twakurikiye, uwo nguwo niwe uzatugeza mu bwami bwo mu ijuru. Hahirwa rero uwo muntu ufite mu Mana imbaraga. Haleluya. Imbaraga z'Imana zikaba zimukoreramo, nk'uko rya jambo rivuga mu Efeso ibice 3:20 ngo nk'uko imbaraga zayo nyinshi zidukoreramo. Iyo uzemereye zigukoreramo, ariko utazemereye ntabwo zagukoreramo. Imana ntabwo ijya iforusa, ntabwo igenda ngo igushyireho agahato, ariko iyo uyemereye hari imbaraga zayo nyinshi zigukoreramo, bituma rero iguha cyane, iguha ibiruta cyane ibyo wasabye. Abene data bari kuduha ubuhamya, nawe ugeze yicara ngo avuge ngo Mana ngo uzambe ngo umunyamahanga ngo azambere koshoniste ngo azanyishingire. Oya, ahubwo Imana ibijyanye kwereke yuko ibasha kuguha ibirenze ibyo wasabye. Nta muntu yabati Imana uzanshoboze nkore ngire egeni kapitali ihagije ku buryo bazampa ideni. Ariko Imana ikareka bati egeni kapitali ntabwo ari wowe uzayikorera, nzabikora kandi nawe utayifite kandi byemere. Kugira ngo rero izo mbaraga z'Imana zijye zigaragara nuko ibikora. Iyo ibikoze turabibona, ariko nimuze twizere n'ibyo itarakora izabikora. Imana ishimwe cyane. N'ibyo itarakora izabikora. Noneho rero twari tutaragera kuri wa murongo, noneho rero twari tugeze ngo hahirwa afite mu mitima inzira zijya i Siyoni. Mu mitima yacu, ya mitima igomba kuba ifite inzira. Imana ishimwe cyane. Amen. Abo bantu bafite mu mitima yabo. Haleluya. Tekereza umuntu ufite mu mutima inzira, izo nzira zikaba ziri mu rugendo. Ubundi inzira n'ubundi ni ukugenda. Iyo nzira rero yijya iba ifite destination. Hari inzira ariko nta nzira itagira iyijya. Iyo nzira rero ahantu ijya ni Siyoni. Ntabwo hariho kuvuga ngo hariho dushami ngo dushamika tujya, ni inzira ijya i Siyoni. Uwo muntu rero afite umutima, uwo mutima ufite inzira. Iyo nzira ijya i Siyoni, uwo ni umuntu udasanzwe. Iyo atekereza, burya umuntu atekereza iyo agiye. Uzategura urugendo, uri gutegura urugendo, uri gupanga ivarisi, uri kuzinga imyenda, uri gushaka pasiporo, umutima wawe nta handi werekeza hamwe ugiye.
niyo uri gutekereza utekereza aho ugiye, ntabwo utekereza ibindi bintu ahubwo utekereza aho ugiye. Imana ishimwe cyane. Udatekereza aho ugiye ntabwo ariyo uba ugiye, kuko umutima umaze gushyuha uvuga uti ndapakiye. ubwo upakiye rero reka nshake pasiporo ndebe ko irimo viza iri ahantu ngiye. Imana ishimwe cyane, kuko ni inzira. iyo nzira niyo uri gutekerezaho ntabwo uzagera udafite ibyangombwa byose bibasha kukugezayo. ibyo bintu byamukozeho Mukaroti yagiye ahunze, ariko umutima we ntabwo wakomeje inzira wajyagamo, ahubwo ngo yarahindukiye areba inyuma. turashaka imitima igenda mu nzira yatumwemo, imitima igiye i Siyoni, imitima itagenda iyobayoba. iyo niyo mitima Imana iri kudusaba. kuko Mukaroti cyatumye ahinduka inkingi y'umunyu nta kindi, ni uko umutima we aho wajyaga uterekeje yahindukiye areba inyuma. mu mutima we ahindukiye ahinduka inkingi y'umunyu. uko niko bimeze. Petero ari hejuru y'amazi yaragiye, ari ku mutima we utangira kureba mu bundi buryo, ntiwareba aho Yesu ari, ubwo atangira kurohama. ariko umutima ujya i Siyoni uwukomeze mu gihe uri no mu nyanja, uwukomeze mu gihe uri no mu kibazo, uwukomeze mu gihe uri ahantu bitari bikwiye ko ukomeza kureba, ariko guma ureba i Siyoni. inzira yo muri uwo mutima igane i Siyoni. niwagana i Siyoni ntabwo uzajya kubwira umuntu ibitamujyana i Siyoni, ntabwo uzajya kumubwira ibimusubiza inyuma, ntabwo uzajya kumubwira ibimuca intege, ntabwo uzajya kumubwira ibimukura umutima. Haleluya. kuko abatasi baje bakura umutima abantu ntabwo Imana yabemeye. tugomba kubwira abantu ibintu bizima bizabagezayo. ariko Yosuwa na Kalebu baraje bavuga ngo niba Imana itwishimira, haleluya, ati abo bagabo, haleluya, ati tuzabarya nk'umutsima. ni ukubarya nk'umutsima, kuko mu mutima wabo inzira yari yamaze guharurwa, inzira itariho udushami, inzira igenda ijya aho bagiye gufata, bagiye i Kanani. Imana ishimwe cyane. icyo gihe rero nta bindi bari bafite kuvuga. erega bene data ntiwavuga ibitakurimo, ntibishoboka. niyo mpamvu Imana ibanza ikavuga ati wenda uyu muntu uko mubona uyu munsi avuga ibitajyanye, reka mbanze muhindure ikibindi cyanjye, mbanze nkuremo bya bindi byose byari bimaze iminsi, bya bindi byose mbikuremo, kugira ngo inzira ibe iharuye, kugira ngo ikibindi kibe gifite amazi meza, amazi atarimo imyanda. Imana ikabanza ikatwoza ko turi abantu buntu. bene data turacumura, niyo mpamvu Imana ivuga iti amaraso ya Yesu niyo yonyine abasha kutweza. bene data amaraso Yesu yamara kutweza, tukabona ibyo tuvuga, tukabona ibyo tubwira abandi, tukabona ibyo dukomeresha abandi, ariko ubwacu natwe ari uko twabaje gukomera. abo batasi rero bari bamaze gukomera, baravuga ati reka mbabwire, ati icyo nzi neza niba Imana itwishimira. haleluya. icyaba uyu munsi ukamenya ko Imana ikwishimira, niba Imana itwishimira, kuko bari bazi ko niba itabishimira ntibizakora. ariko baribuka bashyiraho ngo niba Imana itwishimira. haleluya. niba Imana itwishimira ni ikintu kinini cyane. ubu hari umuntu ushobora kuba afite icyifuzo, ariko akaba yumva nawe atazi niba kizasubizwa, ariko vuga ngo niba Imana inyishimira, iki nacyo kizashoboka. haleluya. iki nacyo kizakunda. niba Imana inyishimira, nubwo kigaragara nk'igikomeye. haleluya. ngo abagabo b'i Kanani ngo bari abagabo banini cyane b'imbaraga. abatasi ba mbere baba twirebye twibona nk'inzige. hari igihe umuntu yakibona nk'inzige iyo yagiye mu mubiri, ariko reka mbabwire, wirebye ukamenya imbaraga z'Imana zikorera muri wowe, ukamenya ko ufite mu Mana imbaraga, ntabwo wakongera gutinya. Imana yacu ishimwe cyane. abo bantu rero turakomeje, reka twumve icyo Umwuka Wera akomeza kubavugaho. haleluya. tugeze ku murongo wa 7. haleluya. Imana yacu ishimwe cyane. iyo banyuze mu gikombe cyitwa Baka, bagihindura ahantu h'amasoko, imvura y'umuhindo icyambika imigisha. haleluya. imvura y'umuhindo icyambika imigisha. ariko abo bantu bagera mu gikombe gikakaye cyitwa Baka, kitarimo amazi, bakahagera
ntabwo basanga igikombe cyuzuye amazi, basanga ntayarimba akagera mu gikombe n'amazi, nta kintu kirimo, harumye hari ubutayu, ariko kuko mu mitima yabo habamo amazi, habamo imigezi. Haleluya! abo bantu ntabwo bagenda ubusa, abo bantu Imana yarabujuje, abo bantu baragiye bageze ahantu mu gikombe cyitwa Baka. iyo bahageze rero hari ukuntu bihinduka, aho umuntu w'Imana yageze. Haleluya! bene data, aho umuntu yageze afite umutima wuzuye imigezi y'amazi itemba, aho hantu harahinduka, abantu baho barahinduka, ibiti byabo bigahinduka, kubera yuko haje umuntu udasanzwe wemereye Imana kuba ikibindi cyayo, kuba ikibindi cy'Imana. Haleluya! Imana ishimwe, Imana ishimwe, Imana ishimwe ko hari abantu bemeye ngo Imana ibuzuza umwuka wera, ibuzuza umwuka wera, bajye bagenda buzuye umwuka wera, bajye bagenda bavuge Imana ikora imirimo yayo, bajye bagenda ibiganza byabo byuzuye umwuka wera, bajye bagenda amaso yabo yuzuye umwuka wera, bajye bagenda ibirenge byabo byuzuye umwuka wera. Rya jambo ngo ibirenge byuzanye inkuru nziza, ngo ni byiza ku misozi. Haleluya! ngo bikamamaza inkuru yo gukiranuka. Imana ishimwe, ibirenge gusa bikagenda byakandagira ahantu, inkuru yo gukiranuka ikabigeza ahantu. Haleluya! Imana ishimye cyane. Bene data, Imana irashaka abantu bafite umutima yishimira. Haleluya! yigeze kubibwira Dawidi ngo mbonye ngo umuntu ufite umutima, ngo nanjye ngo nishimira. Icyama tukagira umutima wihana, umutima ukunda Imana, umutima ushima, umutima uca bugufi, umutima wemera ijambo ry'Imana, umutima Imana yishimira. abo bantu bafite umutima, Imana nibishaka, kuko Imana irabakeneye muri iki gihe kiruhije. Muri iki gihe kiruhije hari inkuru nyinshi zica mugongo. Ejo bundi umuntu yarampamagaye, ampamagara, ngeze aho ndamwita, barambwira ati jyewe ndarushye, n'umwene gihugu ati ndarushye, ati nese uruhijwe n'iki, ati jyewe ndi kubona ikibazo cyanjye gikomeye, ni ngaho mbwira ikibazo cyawe gikomeye. Arambwira ati batangiye gutangaza yuko ati Storome izaba bazishyuza amafaranga menshi, ati none ati amafaranga ndavuga nese urukurize, wumvise amakuru niyaza uzariranganiye. Ndavuga ni koko uricyo kirakurije, nta nubwo yasohoka, nta nubwo fagitire irakugeraho, none umpamagaye urira. ndamubwira nti reka kurira, ni by'ejo ntubizi, ni Imana ibasha gukora ibiruta cyane ibyo utekereza. Haleluya! urumva umuntu arabizi ko ntari bumugurize, arabizi ko ntari bumuha amafaranga, ariko yarampamagaye. ndavuga nti Imana ushimwe. Imana rero iragira ngo tugire imitima yuzuye ifite inzira z'igisiyoni, kugira ngo tubwire abantu bari kurira. Incantege zibaye nyinshi, hari umuntu utabasha kwakira inkuru nk'iyo, ariko ndamubwira ni kuko ubu ngubu uratinya, koko uratinya. nimuze dutinyuke. Imana yacu ni umuhanga, Imana yacu ni umuhanga, ni umukozi w'umuhanga, ifite ubutware bwinshi, ifite ubushobozi bwinshi. nabwe ni uzi ko Imana ishobora kugutungura, ahubwo ikaguha amafaranga aruta nayo wajyaga winjiza. Urabizi cyane, urabizi yuko bashaka kukugeraho ugasanga ahubwo Storome yawe ibaye no kurusha iyo wajyaga wishyura. ese urabizi cyane, urabizi yuko Imana yagukorera igitangaza, Imana igahindura amateka yawe mu minsi mike. nireka kurira. Ibi nibyo byanditse muri Matayo ibice 6. ntabwo urahasoma? ati narahasomye. avuga ngo iki? nimukiganyire. Imana ishimwe cyane. none se niwihaye igisubizo uragira se ngo ntiukihaye se, ntiwahasomye ngo mwibaze iby'ejo. Haleluya! reka mbabwire bene data, abantu bafite mu mitima inzira z'igisiyoni, ntabwo inzira y'igisiyoni itangira gukatira mu kibogisi cya Storome, gitangira ikatiremo, gitangira irebe ngo urushinge ngo rugeze aha. oya, umutima w'igisiyoni, inzira y'igisiyoni, igisiyoni, ibindi birareba data. Haleluya! ibindi birareba data. dufite data, ntabwo turi imfubyi. bene data, ndashima Imana ko dufite Imana itureberera.
ariko utabyemeye ngo ube ikibindi cyayo ubwo nyine uzabyikorera. Njye namugeni rero reka nkubwire, iyo usimbuye umuntu akiriho ubwo nyine ukora ibyo yagombaga gukora. Imana iracyariho, iracyariho. Nirabizi ijambo bita ngo overtake. Aravuga ati ndarizi gusimbura. Imana isemeye kuyisimbura, ati ntabwo nayisimbura, ahita yihana. Ubwo reka mbabwire bene data, nimuze tubwire abantu yuko batagomba gusimbura Imana. Imana ikiriho, kuko baravuga ngo Imana iriho, kandi buri wese abisubiramo ngo Imana iriho, ubwo atagipfuye kwingipfuye. Yesu yapfuye rimwe arazuka, nazongera gupfa ukundi. Yesu akiriho rero nimuze tumurekere umwanya we. Twari turi kuvuga rero mu mitima inzira z'Isiyoni. Ntukajya ahantu mu gikombe cyitwa Baka. Iki gihugu bene data turimo kibamo amaganya, umudayimoni w'amaganya, umudayimoni wa depression, umudayimoni wo kwiheba, umudayimoni wa beshimuringi w'ubwihebe budasanzwe, umuntu akumva bimurangiriyeho. Ariko bene data, twebwe Imana yadutumye iki? Ko yadutumye ngo tuze mu gikombe cyitwa Baka, tuhahindura ahantu h'amasoko. Nimuze tubwire abantu, haleluya, yuko dufite Imana n'ibitwishimira, ibi byose bizagenda neza. Kuko ibyo bintu bikereza umugenzi umwanya yamaze ashima Imana, akabumara aganya, abadayimoni bakaza bakamutera, indwara zikaba zirahagurutse kubera ko zabonye nyine aho zihimbira. Ariko bene data, nimuze tubwire abantu ibyururutsa imitima, kuko imitima yabo nibahagararemo. Haleluya, imitima yabo igomba kugira inzira z'Isiyoni. Haleluya, Imana ishimwe cyane. Ndashima Imana ko twahisemo kuzagera Isiyoni, twahisemo inzira z'Isiyoni, twahisemo kujya kwa data. Ni ukuri turi mu nzira. Yesu aza ngo ninjye nzira, ngo ninjye kuri, ninjye bugingo. Nawe ujya kwa data namujyanye. Dufite Yesu mu mutima wacu, ngo tudafite inzira y'Isiyoni. Haleluya, Yesu twamwakiye mu mitima yacu. Urumva rero niwe nzira, atuye muri twebwe. Uwo mutima rero ufite inzira niwe Imana iri kutubwira. Uwo mutima ufite inzira zerekeza Isiyoni, atari za zigiriye zigorama. Umutima. Haleluya, Imana yacu ishimwe cyane. Ayo magambo rero dukomeze tuyaganire. Hari ijambo ry'Imana naryo ndi busomeho ryo muri Zaburi ya 32 umurongo w'8. Zaburi ya 32 umurongo w'8 handitse ngo nzakwigisha nkwereke inzira unyura. Haleluya, nzakugira inama, ijisho ryanjye rizakugumaho. Amen. Abantu rero bemereye Imana cyangwa bagiye kwemerera Imana, ibi bintu ikabikora mu buzima bwabo. Ibaze ko Imana yabyiyemeje. Ikintu cya mbere ngo nzakwigisha. Ndetse Imana yakwigishije, waba urute kugira mu mutima wawe inzira y'Isiyoni. Nzakwigisha. Haleluya, Imana ishimwe kariyo mwarimu ikiyemerera ngo nzakwigisha. Haleluya, nitwemere twigishwe n'Imana. Niko ijambo ry'Imana rivuga ngo bose ngo bazigishwa n'Uwiteka. Uwemeye wese azigishwa n'Uwiteka. Najyaga ndisoma ku bana ng'abana bacu bazigishwa n'Uwiteka, none ngiye kubona mbona banditse ngo bose bazigishwa n'Uwiteka. Twese reka mbabwire ngo nzakwigisha. Haleluya, wari ufite umutima w'Isiyoni, ariko jya wemera Imana ikwigishe buri munsi. Wemere inyigisho z'Imana, wemere kugirwa inama n'Imana. Niko umurongo uvuga ngo nzakwigisha nkwereke inzira unyura. Ugiye kuyoba, kuko niba ugiye Isiyoni nta yindi nzira. Hamwe njyaje ngo nta yindi nzira tuzabona, ntayiriho haba nimwe, n'ukuri inzira ijya mu ijuru ni y'umusaraba. Aravuga ngo nsezeye ku nzira z'isi zose, sinzazinyura muhereye ubu. Data arampamagara ati ngwino, zakugezaho wateguriwe. Haleluya, bene data, inzira z'isi twarazisezeye. Hari umunsi nibuka nazisezeye, ndavuga ngo wazirawe ndagusezeye sizakugarukamo. Imana ishimwe. Bene data, ujye wibuka
umunsi wasezeye inzira z'isi uravuga ngo ndagusezeza amaganya, ibyo byose bikubeshya, bikaguprofita uri mu ntege nke, bikaguprofita wakenye, bikaguprofita warwaye, bikaguprofita bakuvuze, bikaguprofita bakwanze, umva ujye ugira ngo nasezeye. Haleluya. Hari umunsi navuze ngo nsezeye, ariko uyu munsi ndavuga ngo nasezeye. Byabaye kera cyane, Imana ishimwe cyane, byarabaye sinzazisubiramo, kuko Imana yavuze ngo nzakwigisha nkwereke inzira unyura. Imana ishimwe cyane. Kandi nzakugira inama. Ikindi kiryoshye, uwo muntu ufite mu mutima we inzira z'Isiyoni, ngo ijisho ryanjye, ayiwe, ngo ijisho ryanjye ngo rizakugumaho. Tekereza umuntu ijisho ry'Imana rigumaho, rizakugumaho. Ibyo bijya binadutera gutinya kujya mu cyaha. Ijisho ryanjye rizakugumaho. Urumva urwo rukundo, burya umuntu ukunda ijisho ryawe rimugumaho, iyo muri kumwe ngo wamugumaho. Ariko reka mubwire iby'Imana bikarusha, ngo ijisho ryanjye ngo rizakugumaho. Biryo sezerano, iryo ni isezerano ry'umuntu ufite umutima. Umuntu ufite umutima, haleluya, uwo mutima ukaba wuzuye inzira z'Isiyoni. Uwo muntu ni wa muntu uzajya ugenda akavugira Imana. Imana ni twebwe yatumye, ni twebwe yizeye, irabwira ati nimugende. Niko yabwiye abigishwa ngo nimugende, nitwe yabwiye ngo nimugende. Irakureba iravuga ngo ndakwizeye, genda. Ibwira mushumba ngo ndakwizeye, genda. Haleluya. Nimugende. Haleluya. Kuko Yesu yaramaze kujya mu ijuru, aravuga ati nimwebwe noneho numye, nimugende. Nimugenda n'uwo mutima, mugenda musanga ibikombe byabaye umwuma, mugenda mureba imitima yasaraye, mugenda mureba imitima yishwe n'agahinda na depression, mugenda muhahindura ahantu amasoko adudubize muri Osiro, adudubize muri Harden, adudubize muri Harden, adudubize aho utuye, adudubize kubera niwe yabonye. Mu isengesho ryawe rya mu gitondo hari umukozi Imana wamaye ubuhamya arambwira ngo aturanye n'abapagani. Noneho rero ngo yajyaga ntabwo yazi ko banajya batekereza no kubye. Noneho umunsi umwe umuntu nawe arahura aramubwira ati ariko se, ati ko tutakikumva, ati byabaye amahoro. Ariko ngo yabaje abwira mugenzi we, ngaramubwira ngo ariko nguriya mu mama ngo iyo ahari gusa ngo yari gusenga ngo numva nguwe neza. Ndavuga ndetse bimeze gute? Ati narasengaga, ati bakumva, ariko ntabwo nari nzi ko bumva. Noneho hashize iminsi yarazindutse, agarutse abati ariko twarakubuze. Ese ukubera ati burya wasengaga, ati tugafashwa. Noneho ngo hageze kuza ngo umujura, ngo noneho umugore abwira umugabo ngo ngiryamire ngo namwumvise ari maso. Haleluya. Ngiryamire namwumvise ari maso. Yavuga ni burya bwose uzi ko kandi abapagani neza batazi n'urusengero iyo ruba, ariko ngo yabwiye umugabo ati ryamire, ati umujura ntacyo ashobora gukora, ati namwumvise wa mubyeyi wa munyamasengesho ari maso. Imana ishimwe. Abanyamasengesho rero ni abantu b'imbaraga. Icyo gikombe cyari baka, ariko n'umujura yaramwumvise ariruka. Umujura nigeze yinjira, nk'uko babyizeye nuko byababereye. Urumva bene data rero, reka mbabwire, hari umuntu Imana yabwiye ngo genda, kandi mubwira genda mu mpano ye. Uwo munyamasengesho wo mwinginze bagenda aho ngaho utuye, ukora icyo nagutumye gukora. Imana ishimwe cyane. Ibwira umuvugabutumwa genda, ntuzabura umuntu muhura, kuko ijambo ndarizi riba mu kanwa kawe rihoramo. Akakubwira ikibazo ahita umubwira igisubizo, kuko igisubizo kirahari. Imana ishimwe cyane. Uwo mubyeyi yansubijemo imbaraga. Ndavuga ni burya bwose iyo dusenga bamwe bavuga ngo turasakuza, ariko gusakuza kwagize umumaro ku buryo umuntu wo mu gipangu gikurikiyeho yabwiye umugabo ngo iryamire usinzire nta kintu urashaka gukora, kuko twamwumvise wa mukozi w'Imana ari maso. Imana ishimwe cyane. Ati kubera ntera haleluya ndi gusenga gasakuza, iyo haleluya ati n'abajura barayizi. Imana ishimwe cyane. Ubwo rero kambabwire, Imana abantu yemera kwigisha, abemera ikabigisha ngo nzakwigisha, nzakugira inama. Haleluya. Kandi ikintu gikomeye, ngo ijisho ryanjye rizakugumaho. Iryo jisho rero ndi kuvuga ngo iryo jisho ubwo uzi ko rikugumaho, haba mu byiza riba riri nawe,
haba mu bibi riba riri kumwe nawe. Uri gukora icyiza, uri gusengera umuntu riri kumwe nawe. Uri gukora icyaha byakubonye, none sibyo rishoko rizakugumaho ukaba uritangiye kujya mu bitari byo. Guma rero mu nzira, Imana yavuze ngo nzakwereka inzira n'umutima ubifatanye. Uburyo umutima, iyi nzira ntabwo ari iyindi, iyi nzira iba mu mutima wanjye. Umutima wanjye uteye ute, uri gutekereza ute muri iyi minsi, uri gupanga ibiki. Noneho rero iryo jambo numvise ngize mu nzozi uwo mukozi w'Imana avuze, navuze naryo reka ndishake, ko nabonye abwiye umukecuru we ngo nazane Bibiliya ngo naryo ndisome. Ndavuga ni kubera iki Imana yakoresheje bari abasaza. Ndavuga ni abasaza buriya hari ikintu Imana yashatse kugira ngo inyibutse, kuko yanyeretse abasaza b'abakozi b'Imana. Umugabo ararivuga abwira umukecuru we ngo narishakire ndisome. Naryo reka ndisome kuko naribonye naryo. Reka tubisome mwumve ikintu Imana yashatse kutubwira ku by'umutima. Biri mu Migani ibice 11 umurongo wa 22. Amen. Imigani ibice 11 umurongo wa 22 muri Bibiliya handitse ngo uburanga bw'umugore utagira umutima ngo ni impfabusa, umeze nk'impeta y'izahabu ku bizuru by'ingurube. Urumva ko ari ijambo rikomeye. Umugore afite uburanga, ubwo barabubuze. Byose turagira ngo tubitondeke uko byanditse. Imana yacu ishimwe cyane. Ijambo ry'Imana riratubwiye ngo umugore ni ku murongo wa 22 niba hari abatari bahageze. Umugore w'uburanga bwiza utagira umutima ni nk'impeta y'izahabu ikwikirwa mu mazuru y'ingurube. Muri Bibiliya yeraho niko havuga. Imana ishimwe cyane. Umugore mwiza w'uburanga duhidugarukiye aho twahita twese dufashwa, ariko ntabwo turi bugarukira aho ngaho. Bwa buranga bwonyine ntabwo buhagije. Umugore mwiza w'uburanga aho ngaho twahavuze. Urumva ko nta muntu atahagurutsa, buri wese aza kumureba avuga ati uyu ni umugore mwiza w'uburanga. Niyo bavuze ba misi, abantu bose bahita bajya gutonda bakajya kureba uri bufate igikombe cya mbere cyo kuba umukobwa mwiza w'uburanga. Umukobwa mwiza w'uburanga rwose niyo ntacyo muzapfana, ntuzamushaka wenda uri n'umukecuru, ariko nawe wishuje kubona umukobwa mwiza w'uburanga cyangwa umugore mwiza w'uburanga watoranijwe mu gihugu cyose. Yego, uwo mugore mwiza w'uburanga rero. Ariko ikintu cyakomeje cyatumye barimpereza, cyatumye Umwuka Wera arizana, ubundi umugore mu buzima bwo mu Gikristo avuga itorero. Ntabwo ari ukuvuga ngo ni umugore gusa turi kubwira, ntabwo ari umugore gusa n'umugabo. Iri jambo riramureba kuko ntabwo nari bwigishe muri ba badamu bandi umunsi. Mbere ariko yabagenza kuri habwa ndi bwigishe mu badamu, mu bategarugori nari kuvuga ngo yareba abadamu. Ariko ni iteraniro ryo ku cyumweru ririmo abapapa n'abamama n'abajene. Ni ijambo ritureba twese. Itorero ryiza risa neza, riririmba neza, ryambaye neza, rikeye. Aha, ubu noneho nuko tubifashe, noneho reka tubigerageze tubigire gutyo, kuko ubu turi itorero ryiza, ryambaye neza, riririmba neza, rihimbaza neza, ridakererwa, rizira ku gihe, ridasiba amateraniro. Yego, haleluya, Imana ishimwe cyane. Ariko noneho icyo Imana idusabye kirakomeye kurusha kurenza ibyo twakoraga, kuko ubifite ibyo byose mvuze nibyo bivuga uburanga. Ku buryo umuntu yinjira akavuga ati Imana we, ati mbega itorero, ati saa 5 nahageze nsanga bose barahari, ati ndebye nsanga umubare w'abantu batendinze ni 30 ni 20 kandi tutareba abantu bicaranye ari 5. Ati abantu bahaguruka rwose bakaza bagaterana, bagasiga ibyo bari barimo, bakazinduka kare, bakaza kandi nta muntu uri kubareba, kandi ari no kuri telefone ariko bakagaragara neza. Ariko Imana ije kutubwira ibiruta ibyo ngibyo abantu bashobora kureba n'amaso. Amaso, kuko umutima ni ndetse wawubona. Rega umutima nawe ububona. Ibyo bintu bareba n'amaso nibyo ngibyo byitwa uburanga.
nibwo bwiza, nibwo buranga. Ariko noneho hari ikindi amaso y'abantu atabona kibonwa n'Imana gituma avuga ngo ijisho ryanjye rizakugumaho, cy'ijisho ry'Imana yonyine ribasha kureba. Ijisho ry'Imana rikacyitegereza abantu batakibona. Ijisho ry'Imana rikacyitegereza, umuntu aza rwose akavuga nk'uko ndi kuvuga ariko ubu ngubu iby'umutima wanjye bizwi n'Imana. Haleluya. N'Imana yonyine ibizi, mwebwe ntimushobora kubimenya, n'umugabo wanjye nkunda cyane ntashobora kubimenya. Haleluya. Ariko ibyanjye byose Imana niyo ibizi, kuko ijisho ryayo ngo rizangumaho. Ijisho ryayo rizangumaho nagiye njyenyine, ijisho ryayo rizangumaho ndi muzima, ijisho ryayo rizangumaho aho nzaba ndi hose, ijisho ryanjye rizakugumaho. Noneho rero ngo uwo mugore mwiza w'uburanga, haleluya, umugore mwiza w'uburanga, icyampa kongerwaho no kugira umutima. Uko biravuga ngo umugore mwiza w'uburanga ngo utagira umutima, ni ijambo rikomeye niho nasobanukiwe neza icyo bivuga. Uko numvaga umutima, nta muntu utagira umutima. Abantu bose bagira umutima, bose bagihumeka bafite umutima. Umubazi usanga umutima uri gukora n'inyama n'amaraso, amaraso ari gutembera n'imitsi kubera afite umutima, oxygene bikagendana bigakora, umutima urahari. Ariko birivuze ngo umugore mwiza w'uburanga utagira umutima, uwo nguwo Imana iragira ngo idutandukanye n'uwo mugore, kuko uwo mugore ateye, nagiye kwa ngo ateye iki sinzi ukuntu abyita, kuko tekereza ukuntu bamugereranije nibwo uri bwishakire nawe igisubizo. Haleluya. Imana yavuga ngo utagira umutima ni nk'impeta y'izahabu. Dukurikijeho impeta y'izahabu irabagirana, isa y'impinga ihenze. Impeta y'izahabu irahenze, ifite igiciro gihambaye. Ugiye hariya aho bagurisha ibintu bihenze muri bya bintu byose bya zahabu, nibwo ureba igiciro ukavuga ati iyi mpeta y'izahabu irahenze. Umuntu ajya gukora mariage akabanza akavuga ati izahabu nzayigonda, akavuga ati reka mpere ku cyoroshye kubera ko izahabu irahenze, cyakaba yarazinze kubika kugira ngo azambare impeta y'izahabu. Hariho njyewe nayiguze maze kugira amafaranga, natangiriye sinzi icyo ari cyo uko bakita, ariko icyo nzi cyo yari impeta. Ariko nyine kugira ngo nzagere kuri zahabu ubwo bushobozi ntarabugeraho. Ubwo rero impeta y'izahabu kugira ngo nzayigereho byarampenze. Imana ishimwe cyane. Ariko impeta y'ukuri umutima yo yari zahabu. Imana ishimwe cyane. Uwo munsi yari zahabu, n'uyu munsi iracyari zahabu. Haleluya. Reka mbihamye n'uyu munsi iracyari zahabu. Imana ishimwe cyane. Haleluya. Imana ishimwe. Ndashimana ko si imbaraga zanjye, nta nubwo ari amaboko yanjye, nta nubwo ari uko ndi umuntu w'igitangaza, ariko ijisho ry'Imana ryangumyeho. Imana iramfasha, Imana iranshoboza, Imana iranyubakira ngera ku myaka 26, atari uko ndi umuntu w'intungane, ariko Imana ijisho ryayo ryangumyeho irandwanirira. Nari ndi kuvuga rero iby'iyo mpeta ukuntu ihenze. Iyo mpeta rero irahenze. Noneho mwumva uburyo iyo mpeta ihenze igiye gupfa ubusa. Iyo mpeta ihenze igiciro ukuntu igaragara, ngo ameze nk'umugore, ngo ameze nk'impeta y'izahabu, ngo bakwikira bagenda bagacomeka ngo mu izuru ngo ry'ingurube. Niyo bavuga niba uri yindi nyamaswa, nakutekereza ingurube koko. Beje data, umva iri jambo nabwo iri jambo ni ari jambo ribaho rikakaye niringire. Umugore mwiza w'uburanga ubwo bwiza bwose, yahuruje amahanga, aberewe asa neza, yambara akaberwa, yakisiga akaberwa, yaba atanisize akaba ni mwiza. Hari abantu baba beza pe, akaba mwiza yisize cyangwa atisize, yambaye neza cyangwa yabiretse, kuko ubwiza arabufite. Ariko reka babwire, kuko atagira umutima byose bipfuye ubusa, kuko atagira umutima. Hano navuze ngo umugore tumufate nk'itorero, ko sinigishije mu itorero ry'abadamu, ahubwo nigishije mu itorero ry'abakristo bose ryo ku cyumweru. Haleluya. Imana ibwira itorero ryose ko rigomba kugira umutima. Umutima. Haleluya. Uyu munsi wiganiriza ubye ngo umutima wanjye ngomba kugira umutima. Ndi jyenyine ngira umutima, ndi mu bantu ngira umutima, ndi mu bapagani ngira umutima, ndi mu bakristo ngira umutima. Umugore w'umutima n'Imana ishaka.
ariko uburanga butagira umutima ngo ni nk'impeta y'izahabu. niba navuze ngo impeta gusa, bashyizeho y'izahabu y'igiciro cyinshi ikwikiye mu izuru ry'ingurube. ubwo si yo mpeta ninde wayibona? ninde wayibona akamenya ko ari n'impeta y'izahabu? amaze kubona ingurube iri kwa nefu byonyine, nefu igenda ireba hasi ikora mu byondo, niyo mpeta y'ingurube naho byahurira. iyo mpeta ni ibintu rwose bipfuye ubusa bitagira gahunda, kubera ko iyo mpeta yambitswe ikintu kidashobora kwambikwa impeta. bene data, umugore wa Kristo, umugeni wa Kristo, Yesu arashaka ngo ko afite uburanga niyongereho n'umutima. Haleluya. kuko igihe kirageze ngo Kristo aze kureba uwo mugeni. uwo mugeni rero azaza agasanga ameze nk'impeta mu izuru ry'ingurube rwose, uwo nguwo nta nubwo azamureba. ariko uyu munsi Kristo avuganye natwe ngo umugore utagira umutima ntabwo azamwemera. umugore utagira umutima uburanga bwawe upfuye ubusa. ibyo ukora byose bituma abantu bose bakwemera bavuga ngo urabishoboye, bitari biri mu mutima ntabwo bizagira umumaro ku munsi wo guca imanza. ku munsi Kristo azaba aje gutwara umugeni we, azatwara umugore ufite umutima. umugore ufite umutima, uwo mutima ukaba ufite nyine, uwo mutima uzaba urimo inzira z'igisiyoni. Haleluya. kuko nyine niho atekereza, aho ubutunzi bwawe buri niho n'umutima wawe uba. namwe ni mu bitekereze, aho ubutunzi bwawe buri niho umutima wawe uba. igihe cyose aho konti yawe iba, aho ibintu byawe by'igiciro biba, uhabika neza, uhafata neza. n'uburyo ugiye kujya kuri handi tujya kubikuza amafaranga cyangwa ugiye kugura, hari ukuntu ufata ukihisha kugira ngo kode yawe hatagira umuntu w'inyuma yawe uyibona, kubera ko niho umutima wawe uri. no ku by'agakiza rero nuko nta muntu ukwibutsa. hari ibintu tujya dukora tukibagirwa, ariko umuntu wese burya yagiye ku ikarita ye nta muntu umwibutsa ngo uhagarare inyuma. hari abantu bari inyuma baba bahari badahari, uzareba ukuntu wihagarara ukahita nyine ugenda ukuzuramo kugira ngo hatagira n'umuntu ureba kode z'ikarita yawe, kubera ko umutima wawe nyine uraho ubutunzi bwawe buri. none no ku bya Kristo bikomeye kurusha ibi. erega ibigiye tuzabisiga mu isi. iyo upfuye na kode niyo abantu bazihindura nizo byenda gute, ariko icyo nzi cy'amafaranga yawe arakoreshwa. abayakoresha bari bose ariko arakoreshwa. ariko tekereza aho tujya mu ijuru, aho tujya mu ijuru umutima wacu ari ugana. uwo niwe wa mugore ufite umutima Imana yashatse ngo turangirizeho. Imana ibagirire neza. reka twemere tube ikibindi cy'Imana. Imana itwuzuza umwuka wera, tugende ku bantu bafite imitima isaraye, tubahindura amasoko, amazi adudubize, nabo bakomeze abandi, nabo bagende bahindura abandi. kuko uzahindura nawe azahindura abandi, kuko nawe wahinduwe na Kristo. Kristo aragutumye ku wundi, nawe genda umubwire Kristo. Kristo wowe wamuhinduye azagenda abwire n'abandi yuko hari Kristo uhindura abandi. bityo rero ubwami bw'Imana tubwagure mbere yuko Yesu Kristo agaruka. nibwo azavuga ngo mbonye umugore ufite umutima, mbonye itorero rifite umutima, mbonye abakozi b'Imana bafite umutima, mbonye inshuti zanjye zifite umutima. izo ngizo nizo atubwiye kuri iki cyumweru. Yesu aduhana umugisha. reka dusenge kubw'ijambo ry'Imana. Haleluya. Mana, turagushimye kandi turaguhimbaje, tugushyize hejuru kuko uri Imana ihambaye. Haleluya. uri data wa twese mwiza, ushobora byose kandi ntawe uhanye nawe. izina ryawe ni iryo kwizerwa kandi ni iryo kwiringirwa, kandi iryo zina rijya riha umuswa ubwenge. Mana, iryo zina riryo rihindura imitima yinangiye rigatanga imitima yoroshye nk'inyama. iryo ni ryo zina twize. none Mana data wa twese udusabye ngo tugire umutima. Mana, tugire umutima
haleluya. kuko uvuze ngo umugore utagira umutima ngo ameze ngo nk'impeta ikwikiye mu izuru ry'ingurube. Mana, iyo mpeta iba ipfuye ubusa cyane. Iyo mpeta nta n'ubwiza bwayo buzongera kugaragara, kuko iyo mpeta yuzura ibyondo, kuko ingurube ntabwo izamenya kuyitaho, izajya kwishakira ibyondo kubera yuko itura mu byondo, kandi itunzwe n'ibyondo, itunzwe n'imyanda, itunzwe n'ibizira. None Mana, twebwe Yesu waraduhamagaye, kandi ibyo kurya byawe biraboneye. Haleluya. Yavuze ngo nimuze mugure murye. Mana, twebwe turya ibyo kurya byawe, ntabwo tugomba kwiyanduza. Mwami Mana, urakoze. Uduha umutima uciye bugufi, umutima wanga icyaha, umutima unezerewe, umutima wihangana ukizera mu bihe byose Mana, kuko tubwiye ngo ijisho ryawe ngo rizatugumaho. Twemeye kwizera imbaraga zawe, twemeye kwizera imbabazi zawe, kandi twemeye yuko imitima yacu igomba kugenda ikomeye, ikomeza n'abandi, kugira ngo nabo bakomere bazabone ubwami bwawe. Uha umugisha buri wese ubashije kumvira ijambo, uha umugisha buri wese Data wa twese ukurikiye n'uzakurikirira ijambo Mwami Mana mu gihe kizaza. Uwiteka Mwami Mana, kandi uhe umugisha ubwoko bwawe, uha umugisha abakozi bawe bampaye Data wa twese uyu mwanya kugira ngo ngabure ijambo ryawe. Urakoze Mwuka Wera, kuko ari wowe unkoresheje, kuko njye ntacyo nashobora. Mana, ushimwe ushimwe ushimwe, kandi ijisho ryawe ritugumeho twese, kugira ngo tugirirwe ubuntu nawe. Cyubahiro n'ikibi cyawe tubisabye twizeye kandi dushima mu izina rya Yesu, amen amen.